Mbanje kubasuhuza mwese mukomeje kudukurikirana umunsi ku munsi, nanashimira wamaze gukanda kuri subscribe, like na share. Nawe utari wahakanda, ndagushishikariza kuhakanda kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibyo Jeff TV igenda ikugezaho umunsi ku munsi. Njye ubagezaho ibindi nkuru nziza, Joseph cyangwa Jeff, mbahaye ikaze. Umunsi umwe umugabo w'umukire yajyanye umwana we ku rugendo mu cyaro. Yari ashaka kumwereka ukuntu umuntu yabaho umukene. Bamaze umwanya mu murima w'umuryango w'abakene. Bavuye mu rugendo rwabo, papa w'umwana yamubajije ngo: "Ese urugendo rwagenze rute?" Rwagenze neza, papa. Umubyeyi abaza umwana ati: "Ese waba wabonye uburyo abantu bakennye babayeho?" Umwana arasubiza ngo: "Yego." Umubyeyi arongera abaza umwana ati: "Ngaho umbwira ikintu waba wigiye muri ruriya rugendo twagize." Umwana arasubiza: "Dufite imbwa imwe, ariko bo bafite imbwa enye." Dufite pisine, ariko bo bafite imigezi. Dufite amatara atumurikira nijoro, ariko bo bafite inyenyeri. Tugura ibiryo, ariko bo barabihinga. Dufite ibikuta byo kuturinda, ariko bo bafite inshuti. Dufite televiziyo, ariko bo bamarana umwanya n'imiryango yabo ndetse n'abavandimwe. Ese w'umwana yabuze icyo kuvuga, maze umwana yongeraho amagambo ati: "Urakoze papa kubwo kunyereka uburyo turi abakene." Icyigisho twabasha gukura muri iyi nkuru: amafaranga dukorera menshi si yo abasha kutugira abakire, ahubwo urukundo, kubaha, kugira ubumuntu, kubakira ku bucuti bwiza, kugira indangagaciro na kirazira, nibyo byonyine bishobora kutugirira ubukire n'imiryango yacu. Umunyabwenge umwe, Kenny Rogers, mu ndirimbo ye yise "If You Wanna Find Love", niba ushaka kubona urukundo, yavuzemo amagambo akomeye agira ati: "Niba ushaka kubona ibuye ry'agaciro, genda urirebere mu misozi. Niba ushaka imiringa, genda uyicukure mu mabuye. Niba ukeneye kubona ijuru, genda usome Bibiliya. Ariko niba ukeneye kubona urukundo, genda ururebere mu rugo." Burya imiryango yacu niho dushobora gusanga urukundo. Mu miryango yacu nibo ba bandi bashobora kugukunda na cya gihe ufite ibibazo, inshuti n'abandi bose bagutereranye. Ngaho dushishikarire gukunda imiryango yacu, kandi tunibuka ko amafaranga atari yo ya mbere, ahubwo imiryango yacu ariyo ifite agaciro. Iyi ni Jeff Guard TV, njye ubagezaho ibindi nkuru nziza, Joseph. Nanabasha gushimira amajwi y'abantu batandukanye bagize uruhare mu kugira iki kiganiro gisohoke. Naha dusoreje, nanagushimira wowe wabashije kudukurikirana no kugumana natwe. Wibuke gukanda subscribe kuri wowe utari wayikanda. gukanda like no gukora share nimba byagufashije. Ciao, bye.